hari abavuga ko iminsi y'igisambo ari 40 uwa 41 ukaba iherezo ryacyo, abandi bakavuga ko ibyinshi byotsa amatama, ariko nanone nkeka ko kunyurwa na duke ufite byaba bihagije. Abatuye mu mujyi kenshi nibo bakunda kwibaza icyo umuntu cyangwa umuturanyi wawe yaba akora, kuko ubona agenda buri gitondo cyangwa se yirirwa mu rugo akagenda ijoro, kandi ukabona ameze neza ari umukire. Nyamara burya mujye mukemanga bene ubwo bukire buza mu kanya nk'ako guhumbya. Reka ne kubicisha amatsiko, mbareke mwiyumvire. Ariko ni murye mu ndangwereka mukomeze mu Sangwa twizere ko mwishimye rero cyane rwose. Abantu bose akanyamuneza ni kose, nta bibazo rwose twagize mu muryango, abana bameze neza. Ndabona igishe mu maso ya Dative. Byose mugore nkunda. Wabimenye Ndahiro, ndumva nezerewe. Ariko cyane cyane ukuntu we nashaka mutwitaho, mwita ku miryango yanyu rwose. Nibyo rwose biba ari ngombwa burya abagore bacu n'abana bacu, nimwe buzima bwacu burya. Nimwe tuvunikira, tugomba kubashimisha. Hariho ko umuntu ari ukuntu nashakira abo batavuga. Nta mahoro nta utangiye kunanirwa gusa. Ibyo wibivuga ruko nukuri turataha rikeye. Ibyo ratashaki bihangane kandi ndore hasigaye igihe gito, sibyo? Harabura iminota mike ngo dutahe rwose, ahubwo hamagara abana bazi twese tube turi kumwe hato tutaburana. Bareke kugumya gukinira hirya. Oya mama, ngaba ari aho bari mu ndimo ndabareba. Hanyuma zi hoteli murayivugaho ikira? Yawe ni nziza cyane, nta kuntu isa pe. Mwagize neza kutuzana ahangaha ngo tuyitahe. Najyaga mbona bayubaka, sinarenze ko imbere ari heza gutya rwose. Aryoshye cyane. Papa aribushye aho murikira amafaranga ngahe? Ikibazo mbagiye. Iyo ndishimisha ndimo no gushimisha umuryango wanjye, ntabwo mbara. Ntabwo mbara nyine kuko ufite benshi, birumvikana. Ko wita cyane ku by'amafaranga ariko ruko nuko wiga kontabilite sha. Erega ntawe utakwibaza kuri icyo kibazo papa, kuko tubona mukize cyane. Oye ntimukabitindiho, kwe turakize kuko dukora, kuko tuvunika, kuko tutarabaneka. Si ibyo gusa Ndahi, muri n'abanyamahirwe, kuko hari benshi bakora bavunika nkamwe ariko bagahembwa urusenda. Niyo mpamvu rero ubona abaturanyi badufitiye ishyari. Ntawe njya mbona udufitiye ishyari Sangwa. Sinzi imwe impamvu mubibona gutyo, cyangwa hari ikindi mupfu. Mama ndabizi, wowe ntabwo uri nka mama Rukundo, ntukunda abakene. Mu gihe abakunda akabatumira, akabaha ibintu, mbese abitaho. Niyo yayo wa mukobwa wanjye unyibukije ikintu. Ndiko Ndahi, ndakumva. Uyu mugore wawe azaguma ku kazi ka kariya gashara k'intica ntikize bamuhemba muri ministeri sha? Nyamara muri ministeri simfata umushahara w'intica ntikize, kandi nishimira gukora. Ajya ava kwizima, ntabwo ntagize ngo ave ku kazi. Urumva? Bona afungura iduka nka madamu wawe, ariko Dative yarananiye. Ahubwo rero ngiye sinzi icyo agakurikiranyeho. Ko ntacyo ubuze uvurwa n'iki Dati? Usangwa mu minsi mike rwose harabafunguye iduka rye rwose, arabaryoshye umugore wanjye. Komeze ibyo nabivuganyeho na Ndahiro, sinzava ku kazi kanjye, two kubigarukaho rero. Ariko se papa, ko turi mu munsi mukuru wo kwishimisha, mwaretse ibyo mukazabivugaho ikindi gihe. Kuko tugomba kunywa tukishima. Dore hasigaye iminota 10 ngo twinjire mu wundi munsi. Mwari hasha, ubundi ko hasigaye iminota 10? Bitase ko mbona mwikanze. Iminota 10 gusa? Hari umunyemari uri buze dufitanye gahunda. Yewe mutubabarire rero. Yewe bibaye ngombwa rwose ko mutangira undi munsi tutari kumwe nkuko twabyiyemeje. Ndahi shaka amafaranga tugende ngaya amafaranga muze ko kwishyura Sangwa muradusize papa, murigendeye. Tugomba gukurana nikira harimo n'ibiciro byose musigara nishyura turagiye. Muradutaye koko. Hasha tunyaruki, musigara muryohe. Nese Shakira, ameze neza ko nakomeje kubona wayura mu ishuri. N'ubunebwe bw'ibiruhuko bukindimo sha, gusa ngomba kwisubiraho dore tugeze mu mwaka wa nyuma, ibintu birakomeye pe.
ahubwo se we bite byawe n'umugwaneza ko ntacyo uheruka kumbwira. urumva se shaka nagwisha ikikwandiza uko ari umunyamabanga wanjye shake shaka so bimeze neza. yaje mu rugo igihe twari turi mu Kagera aje kwereka mu birote asanga tudahari shanda babara cyane pe. uwo muri gihe kizagera urukundo rwanyu rukomere, ahubwo mu kiruhuko gitaha we ni ukumutumira tugasangira ahantu mu mujyi maze nkabikugiramo. ndabizi wowe uramutinya. shambe gendamo nitonze ibyo byo kuko umugwaneza si umukobwa nk'aba ngaba tubona aha mu mujyi, mbese ni umukobwa mwiza nkawe shake. rero ndanga ko nahuka kazava ahita nyanga. ndakumva ariko wowe nyizera gusa, nzagufasha uzaba ureba. shake nibyo ni ukuri. uri umwana mwiza rata. shake hari ikintu njya nshaka kukubaza ariko ntakihorera pe, avuga ntiwenda nawe uzakivugaho. iki se kandi ruku uzi ko njye nta muhungu ndakunda we, waba warabimenye se ahubwo. ni ukuri pe. reka si ibyo ahubwo shake nta kintu ugiye baza ku babyeyi bacu. kikise gusa nyine mbona ukuntu bakundana ari ibintu bidasanzwe, ko natwe byagakwiye kutubera urugero tukazakomeza ubucuti bwacu, imiryango yacu natwe ikazakundana. ibyo ni byo shake twarabyirukanye kandi mufata nka mushiki wacu. ni ukuri ariko uzi ko hari n'abazi ko tuva indi imwe we kubera ko tuzana tugatahana. icyo wenda batarabona ko ababyeyi batuzana batandukanye, none ni ababyeyi banjye ejo ni ababyeyi bawe gutyo gutyo. none se ubundi kuki umbajije niba ntacyo nibaza ku babyeyi bacu we, wowe hari icyo wibaza se? shakira hari pe. shake ababyeyi bacu bakora izihe bizinesi zituma bakize bigeze hariya? shake ikibazo nakibajijeho nkiburira igisubizo, kuko hari n'ubwo abana b'inshuti yanjye bambaza ngo iwanyu bakora iki, nkabura icyo mbasubiza nkarya iminwa. shake karame twe kubinjije pe, tumaze gukura. bishoboka bite ko twaba turimo turangiza amashuri yisumbuye tutazi ibyo ababyeyi bacu bakora? uzi ko mama ntabyo azi, icyo wapfa ni uko papa yinjiza kashi. ese natwe dukore gutyo kuko tubona ibyo twifuza, tuza kwiga mu modoka nziza, twiga mu mashuri meza, icyo twatse cyose tukibona twumve ko bihagije koko. nta bindi bibazo twakwiye kwibaza shake. oya ruku ahubwo urakoze kumfungura amaso, kandi kuko ababyeyi bacu bakora uwuhe mwuga? ngo ni bizinesi? ne bizinesi zihe? bazikorera he? bizinesi zabo zitagira amasaha. ubonye ukuntu baduteye muri hoteli mu ijoro bakagenda nk'abahunga umuriro, bari batubwiye ko dutangira n'umwaka. yego sha uzi ko papa bafata ba mama natwe nk'injiji. apo ibyo turabimenyereye ko hari n'ubwo papa ataha bwenda gucya se. none se urakeka ko na mama watazi bizinesi papa wakora we? ndakeka ko ntazo azi pe, yewe nawe icyo kibazo ntajya kibaza kuko ni umugore ukunzwe uteteshwa, mbese nyine yageze muri paradizo. sha ubwo ni mama ku gahuru kabisa. shape uretse ko njye ntazacika intege shake, nzaruhukamo icyo ababyeyi bacu bakora tu kuko sinkibizera. gusa mbaye kubikubwira simbashira amakenga pe, ibyabo ntibisobanutse. urakoze kanye, mu biro rwose wahatunganyije neza. ko ariko kazi kanjye se dati ntakubeshye bijya bintangaza ukuntu ugira umutima mwiza wo kwicisha bugufi n'ukuntu umukize. gukira se bivuga kwishyira hejuru kanye. niba twaragize imana n'amahirwe bizinesi z'umugabo zikagenda neza, ntibivuga ko nakwiye kwibagirwa abandi, ahubwo ngomba gusangira nabo ku byo mfite. ntacyo narenzaho. ndakumenyereye. ubu se kuba inzu yanjye nashyizemo umuriro nkabasha no kuyimukiramo, si wowe ndikesha? ubu rwose iwanjye ndasharamye. ni byiza rwose, usigaye utekanye. hagati aho ariko nakuzaniye amafaranga y'ishuri y'umugwaneza. yo byarambabaje rwose kuba yaraje mu rugo kunyereka birote agasanga twaratembereye. wahora n'iki? akira uzayimuhe. uti kandi naramushimye ko akora neza mu ishuri. akira n'amafaranga y'ishuri uze kuyajyana kuri banki. mushimire ni koko dati, ibyo unkorera birandenga. oya si ngombwa rwose kankeye. ahubwo nawe nakuguriye kado. dore ni bubu nziza pe.
ntibishoboka we niko urasubiriye koko dati nanjye we ntacyo nabona nkwitura ni ukuri kanye karame umugabo wanjye yaranshimishije muri iyi minsi njye n'abana duha amakado aradusohokana tumara iminsi 3 rwose adusohokana turanezerwa bituma ntekereza abandi nkawe uri wenyine utagira ukwita Imana iguha umugisha dati nta kindi nkwifurije mfite umugabo unkunda kanye wenda uwo munezero ndahira mpa niho utuma ndushaho no gukunda abandi byo ntakize gusa ariko aragukunda pe kuri jye nibwo bukire burusha ubundi umugabo nkunda abana bitonda bazi ubwenge naho iby'amafaranga byo ntacyo bimbwiye cyane gusa mbona ndahira akora cyane ataryama ataruhuka nkumva bimpangayikishije ariko dati unsubize cyangwa ntunsubize ariko hari ikintu mpora nshaka kukubaza dati umugabo wawe akora akahe kazi akahe kazi akora bizinesi yego ndabizi nyine ko yikorera ariko se akora ibiki bizinesi yihe kahe si ukuguhisha ariko icyo kibazo mbajije nta gisubizo ngifitiye kuko ndahiro ntajya ambwira iby'akazi ke yego gutese ubwo se waba umaranye n'umugabo hafi imyaka 20 utazi icyo akora dati rwose pe kera cyane tukibana nashatse kujya mbimubaza mbona ko adashaka kubivugaho ngeze aho ndamwihorera nawe aranyihorera turatuza kandi tubanye neza ntazi ibyo akora gusa ni umukozi pe ni wa mugabo wiyuha kugira ngo adushimishe nanjye nkamwitaho igihe atashya ananiwe nkamuruhura ibyo byo nyine ni inshingano zawe ariko kandi muri iki gihe tugezemo umugore si uwo kugaburirwa gusa no kwambikwa agomba no kumenya ifaranga ryinjira mu rugo aho riva urabyumva wiba umwana ntabwo uri umwana dati menya bizinesi z'umugabo wawe hagize n'ikibazo ube wabasha kuzikurikirana urumva kanye ndakwapfuyemo umugabo pe naho njye ndi umutesi gusa ibyo bintu uvuze bifite ishingiro kandi urakoze cyane wa mugani wawe umugabo wanjye akora bizinesi bwoko ki byibaze nyine reka twihembe tuba twavunitse ndahe yongera usukiremo akandi ahubwo ayasha hasha rekera ngo tudasinda maramenyo ngiyo iyo ukeka akazi kacu gasaba ko tugomba kuba dufite mu mutwe hazima hatekereza kandi hakora neza wa mugani nawe ubundi twibeshye twakwita amaza bigahita biturangirana abagore bacu n'abana bacu badukunda bakarekera kuko twizera ariko ndahe uvuze abagore unyibutse ikintu ngo gushakira amereye n'abambaza ngo nkora iki ninde wamunteje rwose ntibishoboka ubwo niba shakira yabikubajije nanjye n'itegeko urukundo azahita bimbaza kandi tugomba kubasubiza bimwe ngewe ntacyo namusubije naho uzamuheze mu gihirahiro ariko se hasha ko mbona wa mugabo atinzera humura nashaka azaza ejo turamutegereza akazu kacu uze ko katwigishije kwihangana no kutarambirwa kangahe turara twicaye bugacya koko ndahi mva ashaka rwose ubundi amageni w'imari yacu shyushye vuga ko ishyushye tugomba kumuvana mu byanze bikunze biriya bifaranga byose bamuhaye kubera impanuka yagize urumva byose tukabimukamuramo no kumucuza niko ndahe ubundi iriya njiji y'ubujiji bujeje taburiya ari kuzabasha gukoresha ariya mafaranga akayabyaza umusaruro cyaheze none senyeri dore ngo uriya araje ndabona arimo kuza akebaguza mbanza atamenyereye kurira ahantu heza nk'aha ndabona tukibutse da murembuze araje nari mbabuze da ahantu nibwo nayinjira ni amahanga rwose uraho hariya muraho yego yikomera ko birandamage we ngaho yicara siga ku gatebe murakoze yewe nibaze
baze bakwakire rwose bakuzanira icyo kunywa. ngaho rero nimumbwire iby'ibyo bitangaza murimo kunyizeza ukuntu ifaranga ryanjye naribyaza inyungu ntabunitse ariko nisigaraniye n'akaguru kamwe sinshoboye kwiruka nkamwe. bizinesi yunguka cyane da kandi itazagira n'aho igutesha umutwe. nibyo haba umusoro cyangwa se n'ibindi wowe gusa uzajya ubona amafaranga ajya kuri konti yawe mu mpera za buri kwezi ifaranga ubona ibyuzuye kandi ndazagumya ubutumwa rwose byaba ari byiza. urumva ndamage kandi azagumya ab'igishoro akomeza abyara inyungu kandi igihe uzumva ushatse kuvira muri uwo mushinga rwose ushaka gushora nk'ahandi uzabitubwira nabyo nta kibazo gusa nzi ko uzahita uryoherwa utazawuvamo mu mushinga wacu. ibyo simbyanze ariko se keretse wowe niba utatwizera utashora muri sosiyete yacu mu twebwe ntacyo twabihombamo gusa nuko nk'umuturanyi tuzi wagize n'ibyago by'impanuka twifuje kugufasha nyine kugira ngo tugusindagize kandi turumva tuzi neza urumva nuko dutera imbere urabyibonera nicyo twifuza ko nawe wageraho rero. cyakoze nibyo da kandi muri n'abakristo musibaza cyane rwose ndetse mwanatanze ituro rigaragara ryo kubaka kiliziya. ibyo wibisubiramo kuko burya padiri nta nubwo yagombaga kubivuga rwose twibagiwe n'impamvu yabivuze biratuyobera kandi aba ari ibintu bisanzwe. gusa icyo nashakaga kubibariza ihe bizinesi mukora ko rwose njya mbyibazaho ndetse n'abandi baturanyi byarabayobeye. ndama ndakumva twemerere rwose bizinesi yacu tuyigira ibanga. si nk'uko kose se kubanga uzi impamvu burya twe ntidukunda kwishyira hejuru ikindi ntidushaka ko abandi bazadutwara iryo soko ryacu niyo mpamvu bigomba kubibanga. twumvikana ariko niba ngiye gushoramo amafaranga yanjye ngomba kumenya ibyo ari byo ibyumvikana se ariko se kubikubwira birahindura iki ndamo nanjye binyobera ntacyo bihindura rwose keretse ahubwo niba utatwizera aho rwose gukorana ntacyo byaba bimaze nta cyizere gihari nta gukorana twahagarikira hara akazakorana n'abandi rwose yazakorana n'abandi ashatse. oya hashaka nawe wivuga utyo data ndamage wowe ntawe utihuti tugushyiraho urumva amafaranga ni ayawe ni n'uburenganzira bwawe urumva ufata igihe ushaka cyo kubitekerezaho niwumva udukeneye uzadutelefone nimero zacu za telefone ntuzifite ntabwo gukorana nawe rwose ntabwo bisa nta kibazo cyane rwose. ndabona iduka ryawe rwose rimeze neza sangwa ni n'irisirimu kandi ahora niki wongeye no kujya njya isafari kwirangurira dati mu kwezi gutaha ndajya dubayi. nuko rwose ahasigaye ni ukujya umenya gufata neza abakiriya najya nza nkakuzanira abadamu bo muri minisiteri. ntiwumva se ahubwo icara unyibwirira amakuru nizere ko utavuye ku kazi unaniwe cyane. ntabwo ndananiwe uzi igendahiro yari yatahiye saa 9 z'ijoro kandi yari yagiye nanone ejo bundi mu cyakare. yawe bari abagabo bacu bazagwa inyuma y'akazi pe ahubwo se dati mva we mperutse kumva hashaka avugira kuri telefone avuga ikigande ndumirwa nibaza igihe yakigiye biranyobera. ni akazi buriya kakimwigishije nyaga ko nandahira akizi gusa kenshi iyo agiye kuvugira kuri telefone ajyaho ntumva. koko yewe bajya bavugira aho bashatse icyangombwa ni uko akora ifaranga rikinjira. ubu bagabo yaramfunguriye iduka nk'iri. uzi ukuntu nanjye ndahiro yanyiginze ngo niba ntanashaka gufungura iduka ngo nimubwire indi bizinesi nshaka gukora nk'ikashi ngo mve muri aka kazi. hakoze dati wangira iki rwose simbyumva. njye nkunda akazi kampa umutekano ukwezi kwashira nkibonera umushahara muke mwiza ntiriwe nshyuha mu mutwe nsara. ubu se koko ndahiro yagira uko akora ataryama nanjye ngakora nkayo nkazita ku rugo n'abana ntisangwa. icyo mubwiye gusa ni uko nabonye abagabo bacu bahangayikishijwe no kubanza gukora bizinesi dati. sinzi impamvu babishaka cyane pe kandi rero mbona nta nunguka menshi y'ibitangaza kuko bahiriwe nkumva n'undi wese byagenda bityo. sangwa ndakumva nanyuze ngo ndebe ko iduka ryawe ririmo rimenyera ariko hari n'ikintu maze iminsi nshaka kukubaza. bite se dati? niko wandusha kumenya bizinesi abagabo bacu bakora iyo ariyo. ariko se koko
uyu mwaka ni umwaka wo kwibaza ibibazo bitari ibisanzwe koko. none se igitangaje ni aha ni uko na Shakira asigaye yirirwa bazi se ngo akora iki. ntiwumva ko abana baturusha ubwenge bazi no kwibaza ibibazo twe nk'abafasha b'abagabo twakwiye kuba twaribajije sangwa. dati sinzi icyo abagabo bacu bakora pe. kandi ibyo ntibizancira umwenda ranzi. ntacyo mbuze rwose ku buryo nakwirirwa njye kwibuza amahoro ku busa. si ukwibuza amahoro sangwa ariko ntekereza ko byaba byiza tubimenye. nakaraka twe kubaho nk'abagore bo mu kinyejana cyashize igihe umugore atamenyaga na konti y'umugabo. ese kubimenya binyungura iki? ko buri kwezi umugabo ashyira amafaranga atubutse kuri konti ngo nkore icyo nshaka ibyo bindi ni iby'iki. aha yego ariko numva dufite uburenganzira bwo kumenya ibyo abagabo bakora sangwa. aha tukabagira inama bibaye ngombwa. kuki se batatwizera? kuki nta na rimwe bajya bavugira imbere yacu iby'akazi? nuko bitatureba dati. nuko badashaka kuduhangayikisha no kudutesha umutwe sibyo. nuko badukunda batwitangira. aha sangwa ese nk'ubwo bamaze iminsi ibiri bitwa ngo bari mu isafari barihe? reka ntabyo nzi. ese bagize icyo baba twabashakira he? ese nk'uwumbuze umugabo wanjye akitaba imana nakurikirana n'ibya bizinesi ye ntazi n'aho ziba ntazi n'ibyo ari byo. mama kanguka mama wite mwana wa umugwane habaye ikizi ukuje kunkangura. mama hanze hari umuntu ndamwiyumviye numvise umuntu ahirita nk'uguye cyangwa ukomeretse. umuntu hanze turatewe simbisi niyo mpamvu ujya kugukangura. mama yaba ari umujura se? simbisi mwana wa ko kuva twakwimukira hasi nta mujura uradutera yaba ajuse. ayewe guma wongeye gufungura idirishya ndebe. oya mama wifungura idirishya ahubwo telefone abaturanyi baze badutabare. oya reka ntitwakangura abaturanyi tutazi ibyo ari byo. oya rwose reka turebe. ayewe ceceka ntuvuge. uramenye ntucane itara ryo mu nzu. yego mama. ahubwo reka ducane iryo hanze. niba ari umujura ariruka urumva. ngaho rero ngiye gufungura rito buhoro buhoro urumva ntaho ucana itara. ayiwe dore nguriya nzi ko mbona asa nk'uwakomeretse. bishoboka turabigira aje kugira atangaza saa munani z'ijoro. mama arimo arinjira hano. uzi ko ari Ndahiro umugabo wa Dativa. habaye iki? ngwino mwana wa ngwino turebe ngwino tujye kumutabara ko ashahira ijoro se. Ndahiro uramuzi? Ndahiro mwakomeretse? urinde uranzi? yewe ariko koko ntabwo mwamenye ariko njye ndabazi nkorana na madamu wanyu Dativa bitwa Kankesha. nimwihangane nabona mubabaye. mbabariye sinari nakumenye. ndabibona rwose ntabwo mumeze neza. urabasha kweguka se? reka ngufashe ahubwo mama reka ngufashe tumujyane mu nzu. none se ni Kabuga muhageze mute koko? nari kumwe na mugenzi wanjye mu modoka nuko abantu baraduhagarika bashaka kutugirira nabi nuko tuhita tubacika turiruka sinzi uko nageza umva nguye mu mukingo. mama abo bagizi ba nabi baba bakibakurikiranye reka twinjire mu nzu vuba dukinge batadusanga. nibyo reka twinjire mu nzu. ahasigaye duhamagare polisi izifata abo bagizi ba nabi inatabara to mugenzi wawe bataba bamufasha. oya mwihamagara polisi si ngombwa. mwihamagara polisi si ngombwa. ikindi kandi ndakeka abo bagizi ba nabi batakiri hafi aha. none se ubwo mugenzi wanyu baba bamugiriye nabi? yegora nibyo reka duhamagare polisi rwose. umugwani zana telefone yanjye yizane mpamagare Dativa mubwire ibibaye. oya nimuhamagare polisi yewe nimuhamagare Dativa. nimukihorere sinifuza ko umugore wanjye amenya ibibaye amenye ko ndaha. oya
uramenye ntuhamagara umugore wanjye rwose ahubwo reka mbaye telefone murangire mugenzi wanjye aho mutuye nanjye sinzi uko mpageze. afurika tumva itaryoshye se umugwane. biraryoshye cyane no bwa mbere nyoye. shana ari mbizi kuri buyikunde. gushimira rero shakira niwe wayiguhitiyemo. muri abana beze ni ukuri mwakoze kuntumira kuva aho twimukiye Kabuga nsa nkaho nibagiwe mu mujyi neza neza pe. nta kibazo tuzatuza kukwisurira Kabuga, ahubwo ni ukuzatwereka aho utuye. mama yishimye ko nanone wagize amanota meza pe, kuraje rwose. murakoze. mama wanyu sinabona uko mushimira. niba diplome bayitaga irindi zina nayitirira mama Rukundo pe. erega nibyo Ruku, mama wa ni umuntu mwiza pe, agira impuhwe. njya nibaza impamvu mama nta muntu n'umwe ajya afasha. byanshimisha ko mama gufasha umugwane, byatumye nanakumenya. Ruku, hanyuma se ko ntabonye papa wawe aracyarwaye? papa mu cyumweru gishize rero yari yavunitse, ariko ubu nta kibazo aragenda. gusa nyine ntitwara n'imodoka, ni papa washakira umutwara. nisabwe n'iki ko yarwaye umugwane? buriya yabyumvanye mama we. ntiwambwiye ko yakorana na mama wawe se? oya, nuko urebye ni njyewe na mama twatabaye papa wanyu ubwo yavunikaga. ngo mumutabara gute? papa wanyu yaje yiruka ahunga abantu bashaka kumwica atazi yajya. abagezi iwacu Kabuga hari saa 8 z'ijoro, numva ikintu kikubise hasi ngo po. amaye nka rero numva n'umuntu aratatse, mba nkanguye mama. tugiye kureba dusanga ni papa wanyu uguye mu mukingo. ntibishoboka, ibyo byose wari ubizi Ruku? ndabibona ko mutunguwe, mumbabarire kuba mbibabwiye. ndacitswe rwose kuko papa wanyu yanabujije mama wanjye kubibwira mama wawe ngo atazamutera ubwoba. ibyo byo ndatunguwe pe umugwane, ariko urakoze kubimbwira. twashatse no guhamagara polisi ngo imutabare, papa wawe arabyanga, ahubwo telefone undi mugabo w'inshuti ye bari kumwe witwa ngo hashaka aba ari uze kumutwara. iwe papa nari mbanje ari undi bari kumwe. noneho ababyeyi banyu ni inshuti cyane, niyo mpamvu namwe mukundana. wabimenye pata na Rugi. Ruku, shandumiwe. ba papa bari bagiye kubica barangije babigira ibanga. ko biteye ubwoba. ariko se kuki babigize ibanga? niba nashaka ko banahamagara polisi, ibintu ntibisobanutse. ikindi papa yabwiye mama ko papa wanyu yatsikiye asohoka mu modoka. twese nibyo tuzi. ese ubwo saa 8 z'ijoro bamaraga iki Kabuga? nanjye nibaza. mumbabarire ibi bintu ntimuzabivuge, ndabinginze rwose. mama yambujije kubisubiramo uko byemeze kose. ahubwo se ko niba nibuka mu cyumweru cyashize nigeze kumva mu makuru bavuga ko hari abajura bibyaha ni Kabuga ariko ntibafatwe. ni muri iryo joro twaketse ko ari abo bashakaga kwica aba papa wanyu. uko bimeze kose ntibisobanura impamvu batubeshye. bita abasore n'inkumi, umuhungu wa Ndahiro n'umukobwa washaka. ni byiza muzehe. maze rero nimwishyure, maze kubishyurira ibyo mwafashe byose. nta muntu ashaka kwiyongeza mwiyongeze, nabyo ndabyishyura nta kibazo. murumva abana banjye? murakoze, ariko ntitwashaka kubagora, twari dufite amafaranga. oya abana banjye, ubu nsigaye ndi inshuti y'ababyeyi banyu, bangiriye neza banyakira mu mushinga wabo, maze nshoramo aya mafaranga y'ubwishingizi bampaye. gusa hashize igihe mbahamagara kuri telefone ntibayifate. baba bari amahoro se ko naherukanye nabo cyangwa bahinduye nimero? ni byose koko Kanye. ko Rukundo ari umwana mwiza ra. we n'undi mugenzi we witwa Shakira basohokanye umukobwa wanjye bajya kurira mu mujyi. bambwiye ko bamuherekeje bamugeza muri gare gutega imodoka ijya Kabuga, ariko ntibambwiye ko bajya no gusangira. abajeni bose baba bazi n'aho tutazi. umugwaneza arishimye rwose. je ntibintunguye, kundo n'umwana mwiza pe. umwana mwiza rwose. ndakumva hari icyo nshaka kukubaza. niki ko mbona wikanze se? oya da, sinikanze. Kanye nsigaye mbona muri iyi minsi warahindutse, unyishisha, umpunga, unyima amaso. Kanye habaye iki koko? oya ntacyo rwose. hari ikibazo se sinaba narabikubwiye? Kanye nyamara hari ikintu mpishe kandi mbisoma mu maso yawe.
gute se umaze ibyumweru nk'ibi nka bitatu mbona ntazi ukuntu umeze kandi umenye ko nkuzi dukoranye imyaka myinshi. dati uri umuvandimwe ndagukunda ntabwo naguhemukira ibindi byihorere ubwo ni ibibazo byanjye by'abapfakazi yewe nibyo biba bindemereye nta kindi. ntacyo ariko wabimbwira nkagufasha. hari ibyo utamfasha rwose dati hari ibyo utamfashamo ubu se koko nkubwiye ko ndambiwe kwigunga wabikoraho iki? yewe ibyo byo bitura Yesu. yego nimwinjire. ese nimwe ndama ni amahoro ko muzindukiye muri minisiteri se? amahoro ntayo nje kureba dati. niko dati ndakumva ko mwari abaturanyi beza ko nabo bubahaga bafata nk'inyangamugayo ni ibiki koko murimo kunkorera? twebwe nyine twagukoreye ibiki se ndama? koko umugabo wawe na mucuti we hashaka banyacye amafaranga yanjye ngo bazabyaza inyungu bajye bazishyira kuri konti yanjye none amezi akaba bayarindwi nta n'urumiya barampa kuko urumva ibyo bintu ari byo koko. ngo iki ibyo ni ibiki ndama? ntacyo mbiziho rwose. wowe uri umugore mwiza w'inyangamugayo birashoboka ko ntacyo uzi koko ku buhemu bw'umugabo wawe n'ubwa mugenzi we kugeza aho batangiye banga kunyitaba kuri telefone. mu gitondo uje kumureba iwanyu duhurira ku irembo andeba nk'utanze aravuga ngo ntanshake iwe koko ukomeza agatinyuka akanyambura koko. ntibishoboka ibyo uvuga simbyemera rwose ndama. ni gute watinyuka ugatera umugabo wanjye nahashaka abantu biyubashye ukabateza urubwa koko ukabasebye nta soni ndama? ngurubwa barengere mada ariko mbagutumeho umubwire urumva ubwire umugabo wawe ko bitazarangirira ahangaha urumva. ariko ufite ibimenyetso by'ibyo uvuga? ndabifite nyine kandi bamenye ko nubwo mfite akaguru kamwe ntabuze ubwenge. igihe kirageze ngo imishinga yabo itazwi ijye ku karubanda ndetse wibuke. oya ararengana rwose ndahiro. bishoboka. ihangane dati ihangane. kanye uriya mugabo ko kuva kera nta kibi twamukoreye n'icyo apfa n'umugabo wanjye ndahiro ko ku buryo yamubeshyera. wihungabana cyane dati ariko kandi uze kuganira n'umugabo wawe kandi mbigusubiriremo gabanya ubutesi. ugomba kumenya icyo umugabo wawe akora kuko namaze kubona ko abagabo hari byinshi bahisha abagore. ushatse kuvuga iki dati? ushatse kuvuga iki ko ndahiro ari umwambuzi? reka da ntabyo mvuze nta naho nashingira mbivuga. reka nkomeze amasuku mu bindi biro. reka da ndarenga. shaki ndabona rwose ubishatse wazavamo umucuruzi pe. uzi ko iminsi umaze wirirwa mu iduka twacuruje kurusha indi minsi yose. hasigaye rero iminsi mike yanga ibiruhuko birangire mama usigare wirwariza wenyine. nzaguhemba rwose waramfashije pe. mama hari ikintu nshaka kukubaza. iki se mwana wawe? ko ba papa bakunda kutubeshya mama. ngo ibyo ni ibiki shaki? ubwo niba utabibona ni uko ubyirengagiza. ayo magambo uvuga si meza shaki, si meza rwose. urumva ni gute washinja kuko ibintu nk'ibyo? ibyo mvuga ni ibyo nzi mama. nk'ubu papa wa Rukundo yaravunitse arangije abeshya ko yatsikiye asohoka mu modoka na papa bari ibyo akubwira. none rero menya ko atari ko byagenze kandi uko byagenze mbizi mvaho mama. wabojaje ko uzamuye ni bwoko ki shaki? ni bwoko ki? mama reka nicecekere ntacyo mvuze n'ubundi ntiwabyemera. mwiriwe abahano yemwe abahano. mwiriwe muze. mwiriwe tama uje kugira utaha mu iduka ko nta myenda y'abagabo ducuruza. mama aje kudusura. enda agatebe mwicare muze. urakoze rati igikobwa mada singutindira rwose ari nako ntashaka ahangaha mu iduka ryawe gusa birababaje si uko nabitekerezaga rwose. ubwo ushatse kuvuga iki ndamugeye kuvugira mu migano?
ibyo bivuga ko umugabo wawe na munywanyi we Ndahiro banyambuye amafaranga yanjye ubwishingizi bw'amara bakambeshya ko bagiye kuyabyaza inyungu na n'ubu ntacyo barama banga kunyitaba kuri telefone ngize ngo nje iwanyu mu rugo kumureba ansohora nabi ngo ntacyo nshakiwe ngo sinzanahagaruke ngo nta mafaranga ye mfite. kwiki nuko byagenze. urabeshya urabeshya ibyo bisubizo aho bivanye rwose hashaka ntiyakora ibintu nk'ibyo. ngewe mbeshya urabeshya nyine. muze koko ibyo uvuga nibyo rwose papa yarakwirukanye mu rugo. ibyo ni ibinyoma wibyumva mwana wawe niko ndama nta soni ukaza guharabika umugabo wanjye ugatinya ukanabikorera imbere y'umwana we. niba mugira ngo ndabeshya amazi umuzamu wanyu mwafatanyije ntashaka kunjugunya inyuma y'igipangu gusa mada narinje kukubwira ngo ugire inama umugabo wawe azanyukire bitaraba nabi ndabikubwiye. muze nizere ko utagiye kujya mu manza na papa. nzabuzwa n'iki? niba hari ikibazo mufitanye mu gikemure mu mahoro ni ukuri. ntacyo ntakoze ariko amaherezo ni imanza rwose ahubwo mwirirwa. nibyo genda rwose genda mvira mu iduka kandi uduhe amahoro reke kwirirwa unsebereza umugabo ubundi ninde wakuduterereje ndamo umugabo wanjye yashatse no kwambura ntiyakwambura udafite amaguru nkawe. aho nyine ntiwazavana umuvumo simfite amaguru ariko mfite ubwenge. cyo genda mwirirwe mada wirirwe genda se wirirwe igiko wirirwe. muze reka nze nguherekeze ngire icyo nkwibariza. sangwa ndakubujije garuka ntanahasangwa umwerekezo ujya hehe wumva iki ubaza iki bundi wumva ayo mateshwa gusa. sangwa nkeneye kumenya ukuri mama. Shakira sharekera gutitira umbwire ntikwabonye umuzimu cyangwa ruku ibyo nkubwira ntubyemera kuko biteye agahinda pe. mbwira va mu matari yaza wari hafi kuva ku kazi reka. ruku ndakumva ababyeyi bacu sabo kwizerwa uzi ko ari abajura. ngo wabonye ibiki Shaki bibyikize ubu sinzongera kubizera byarangiye ruku ubu baranshisha. ihangane wirira sha umbwire neza uko wabivumbuye. koko batinyuke bambura uriya musaza Ndamage wamugajwe n'impanuka udufaranga twe bamuhaye. ndibuka tubwira ko yababuze kuri telefone. nibyo umusaza yaje mu iduka rya mama arakaye urabyumva mama yamubwiye nabi maze ndamukurikira ngo menye imvu n'imvano. hanyuma bamutekeye umutwe bashora amafaranga yo mu mushinga utagira izina ngo abizere ni abakristo. nyuma bamuha iminsi yo kubitekerezaho sha. hanyuma Ndamage agisha inama umwuzukuru we maze amugira inama yo kugura telefone ifata amajwi. amwigisha uko azafata amajwi igihe cyose bazabaganira agiye kubaha amafaranga. Ndamage afite ibimenyetso by'ubwambuzi bwa ba papa. ruku nabyiyumviye rwose umusaza yanjyanye ahantu arabinyumvisha. nageze mu rugo mbaza umuzamu ati iby'uwo musaza w'umuteshamutwe wazindeye yaje ahangaha ngiye na patro tumujugunya hanze. Shaki rumiye pe mbega ababyeyi ibisambo nta mutima bagira nta mpuhwe ni ukwirwa baturyarya baturya umutima gusa baduha urukundo ibyo dushaka byose naho ni ibijurano. shangiye byanteye kwibaza byinshi umwuga bakora udasobanutse ni uwuhe koko uretse kwiba ruku. Shaki ese ko igihe papa avunikira ikabuga yarakurikiwe n'abajura cyangwa no bari bavuye kwiba bahunga ngo badafatwa. njye sinkibizera na gato ruku wenda nibyo bisambo bahora bavuga byayogoje u Rwanda bitazwi wenda nibo bari barimo bashakishwa iryo joro. nta kindi gisobanura impamvu banze ko mama mugwaneza amagara polisi cyangwa ambulance kuko bari gufatwa. wavuze ko yanamubujije kubwira mama wawe ko yavunikiye ikabuga. Shaki ibintu bijye ku mugaragaro mama agomba kumenya ukuri akamenya papa uwo ari we akamugira inama akareka kwiba no guhemuka ahasigaye we na papa bakishyura uriya musaza Ndamage. nibyo ruko ba mama bagomba kumenya ukuri kuhese Shaki ko bambwiye ko we na Rukundo mumaze akanya mwifungiranye aha mu cyumba ko kandi waje usa n'uhungabanyurira. ni ukuri kuye mama igihe kirageze ngo umenye papa na papa Shakira bari bo umenye n'umwuga bakora. ababyeyi bacu ni abajura n'abambuzi. imana yonyine nizi n'ibindi bibakora bavanamo amafaranga twe tutazi. nta soni ruku nta soni Shaki
koko mugatinyuka mukavuga ababyeyi banyu gutyo barara badasinziriye batagoheka bataruhuka babavunikira ngo mutagira icyo mubura. abo babyeyi barara biba. ceceka se garuko ntongera kumva mu kanwa kawe ayo magambo kuri so. uzi kuri ntashima. ngaho niba ushyira mu gaciro bwira papa yishyire mu zenda amagi. ese ni ibyo nizere ko mutumvise amatesha uriya musaza arimo avuga. umenya yarataye umutwe yaje kundeba ku kazi ibimenyetso avuga aterekana ni ibihe koko. uriya musaza afite ubwenge kurusha uko mubyiyumvisha. si injiji afite ibimenyetso kandi nge yabinyeretse byose. ubwo wakwemera ko yafashe amajwi ba papa ibyo baganiriye byose ibyo bamusezeranyije byose ngo mwabihagazeho. nge nabyumviye kandi si n'ibyo gusa tuzi. yenda muzi nibihe mama ese ubwo uzi ko papa warakubeshya wari uzi ko atavunitse atsikira wari uzi ko yaguye mu mukingo se saa 8 z'ijoro ikabuga iwabo w'umugwaneza agatabarwa na nyina Kanyesha. ubwo se yaba yarabimpishe. yarabiguhishe kuko papa yamubujije kubikubwira. none se undi ni gute baba baranze ko Kankesha telefone na polisi ngo ize batabare mu gihe bamubwiye ko bakurikiwe n'abagizi ba nabi bashaka kubica. kandi bukeye bavuze ko abajura bibye kaboga bacitse polisi. none se mushatse kuvuga ko abajura ari baso. ngaho noneho bazakubwira kandi kazi bakora bagira ibanga. niko ndahinze ndumva ndamajya atangiye kunyeganyega ubanza akangutse. ntibishoboka ubushaka akanya kanini kamusinzira twamuhaye kaba kamushize. twabaze nabi iyo tumuha akamusinziriza burundu akagwiwe ntitwirushye tuzunguka dushaka aho turoha umurambo we. arekera washa uzi neza ko ibyo kuroga twasanze tutabyizera ko buriya hari abahanga bazi kurukisha. icyangombwa ni uko nawe tubonye utuzi turi kumwe nawe. ikindi twamutunguye ku buryo atabonye umwanya wo kubwira umugore we cyangwa umuhungu we ko afitanye gahunda natwe. hasigaye rero dukore gahunda yacu turamutema ubuzi kandi abushye kuri buriya buryo burya dushobora koga. ikindi ni ukubanza tukamwikiza sibyo tukamurangiza neza haturuzi nyine rutamuruka agihumeka tukaba twivuyemo. twaba dusabye cyokora arizize niba yanakangutse yumva namenye ko yizize urumva ndamage wowe urizize nta soni ukajya kubwira abagore bacu n'abana bacu badukunda batwizera ko twakwambuye wowe gicucu kibi urizize sha. nawe uratsitse rwose yashaka arakumva se cyangwa uramubwira ngo agusubize kandi twamupfutse umuntu. ntamenye ko aho yakeshe kuko ntituzihanganira umuntu wese uzashaka kudusenyera. ibi byose reka tuba tubikorera abagore bacu n'abana bacu ngo bagire ubuzima bwiza warangiza ugatinyuka ukajya kubwira umukobwa wanjye Shakira urizize wowe. cyeharira aho ngaho cyaricukuriye yicukuriye akuba kuko mfite ubwoba ko Shakira yabibwiye na Rukundo kuko namaze iminsi 3 ataza kumeza ngo dusangire reka kandi nta nandeba mu maso ariko nzamwereka ko uyu mushenzi yabeshya. nibyo tugomba kurinda ingo zacu. nizere ko cya gitelefone cye yirwa Kankesha urumva nizere ko ugifite ndagifite hano mufuka uragifite ndagifite tugomba kukivanamo simukadi rero cyose tukajugunya tukayitwika noneho nacyo icyo gitelefone tugashyira munsi y'imodoka tukanyizaho ipine kigashwanyagurika gicoco giceho bwabusa. dati bite ko usigaye uncaho ntunambwire mwaramutse uzi ko usigaye untera ubwoba. niwe usigaye untera ubwoba Kankeye kuko nasanze ko ngufata nk'inshuti nk'umuvandimwe atari ko wumfata. kuki uvuze utyo dati? rekeraho se wikwiraza i Nyanza umbwize ukuri umbwire niba iby'abana banjye bakumbiyeho ari bakumbiye ibiki dati? Kankeye ese koko nibyo umugabo wanjye Ndahiro yahungiye iwawe akurikiwe ukamutabara warangiza ukabimpisha? dati ibyo wabivanye ni Ndahiro wabikubwiye? ntabwo ari we ariko menya ko nabimenyewe. icyo nkeneye gusa ni ukuba imfura ukambwiza ukuri kandi ukambwira n'impamvu wabimpishe. babarira dati sinshaka kukubeshya cyangwa kugushyira mu bibazo. ibibazo bihese
kumbwira ibyabaye ku mugabo wanjye ni ukunshyira mu bibazo koko kanye. Dativa ibyo uvuga nibyo byarabaye ariko kandi babarira ukuri kuguhisha ukuri byambereye umutwaro ukomeye ariko umugabo wawe ndetse na mugenzi we baranyihanangirije ngo ntibizareke umuntu wanjye ngo sinzibeshye ngo mbikubwire. Kuki babimpishe? Simbyumva, ntabwo mbyumva pe. Si uburenganzira bwanjye bwo kumenya icyo umugabo wanjye yabaye. Kuki yambeshye? Kuki? Babanje kumbwira imbere y'umugwaneza ko badashaka kugutera ubwoba ko wahangayika cyane nuko bari bakurikiwe n'abagizi ba nabi. Abo bagizi ba nabi bavuye he? Bavuye byarangiriye aho baherekeje uwo mugenzi we witwa Hashaka. Yambwiye ndeba mu maso y'ijisho biteye ubwoba ko ntagomba kuzibeshya ngo mvuge ko nababonye cyangwa ko hari abantu bahungiye iwanjye nijoro. Ngo bugiye bwaho umugabo wawe yarantelefoniye ntumbaze aho yavanye nimero yanjye asa ambwira ko niba mu buzima bwanjye n'ubw'umwana wanjye ntagomba kuzibeshya ngo mfunge umunwa wanjye ngo mvuge ko bakandagiye iwanjye uretse nawe nta n'umwe ugomba kumenya. Ndahira kubwira atyo. None koko hagati aho sinzi aho bivanye ariko namenye ko ubizi umenye ko ari ubuzima bwanjye n'ubw'umwana wanjye. Dati ni akazi kawe ndakwinginze niba nta wundi urabibwira ukore nkaho ntabyo uzi girira umugwaneza. Kanye ibyo uvuga ko binshishe abagabo n'iki bahishe ko nabibwirwa n'iki gake mu mudugudu wacu polisi ikoresha inama babaririza niba nta muturage babonye abagabo babiri b'ibisiga simbizi dati ariko byanteye kwibaza byinshi nkurikije n'ibyo urya mugabo ucumbagira waje aha bavuma dati gukorana umuntu uzi akazi umugabo wawe Ruku ugumye mu ishuri gato kuko hari ikintu nshaka kukubaza. Naye nashaka kukubaza niba utarwaye kuko nabonye utameze neza pe. Shake ni ukwihangana bidahangayikije muri iyi minsi ntibidindize amasomo yacu. Igihe twinjira mu gihembwe cya nyuma twiteguye ko ikizamini cya leta yabigoye. Ruku rekera kuko noneho ibintu bigeze birandambiye njye bimaze kundenga ntabwo nzi aho nzabihungira pe numva ntakibashije kwihangana. Bikwitesha umutwe Shake. Yego nanjye ndahangayitse ariko umenye ko na n'ubu nta gihamya dufite rwose no gukeka gusa. Niko ubweba mu by'umugwaneza yatubwiye. Mama ntacyo ntamubwira kuko nababwiye ko ndamagiye abafasha amajwi bampindura umusazi nkaho ntazi ijwi rya papa cyangwa irya mama. Nase ntibone uko mama yaduhindukanye tumubwiye ibyo tuzi byose. Yego ariko mama wawe na mama baratandukanye sha. Mama wabatekereza amafaranga gusa niyo waba wayibye yasamira mu birere ariko mama wawe nabonye ko nubwo adashatse kwemera ibyo tumubwiye agize ubwoba. Nibyo yarahangayitse narabibonye ariko ukuntu akunda papa ntashobora kumubona n'icyaha. Twese twarabakundaga Ruku barabatagatifu imbere yacu ariko ibyo tumaze iminsi tubona muri iyi minsi nibyo naraye niboneye. Warabonye bikize kandi Shake? Nibyo nshaka kukubwira Ruku. Papa yaraye atashye mu gicuku nk'ibisanzwe ariko sinari nsinziriye ndabyuka ngiye kwihagarika mpura nawe. Maze ubona iki Shake? Nabonye udutoshe twinshi duto ku ishati ye dusa n'amaraso. Amaraso? Nabanje kugira ngo naho yaririye muri resitora isosi ikamwanduza ariko mbona abaye nk'ufunga ikota mpisha. Yebaba we Shake nese babisha umuntu mbwira. Simbizi Ruku gusa ukuntu papa yashatse kubimpisha agafunga ikoti nanjye namweretse ko ntacyo nabonye ariko natitiye pe no kwituma byananiye. Ku mutima mvuyemo Shake. Sibyo gusa Ruku mu gitondo papa nzanye ku ishuri yinjiye mu modoka afite ibahasha ya kaki. Atangiye kwatsa imodoka asanga yibagiwe telefone asubira mu nzu kuyizana.
sinzi ukuntu narebye muri yabahasha nsangamo ya shati. ayijyanye yese kwijugunya se ngo yishe ibimenyetso? Nta kindi njye natekereje, yanze ko umukozi cyangwa mama babona ayo maraso. sha ba papa bari bakoze ibikishaki aho baba baraye bakarabya amaraso y'inzirakarengane. Akushara ukumva barirumbwira ikintu, ngiye maze kubahaga njye sinkimubonamo papa, asigaye anteye ubwoba. Niko ntutekereza ko ibyo tumaze kubona no kwiyumvira muri aya mezi bihagije? Urumva ari gusa ruku? None se dukora iki shaki? Dukora iki ko bamama batatwumva? Simbizi, njye numva mbonye amafaranga nazahunga nkigendera. Sha ibyo nabitekerejeho, ariko se nasiga mama? Oya. kutajya ku meza ruku, sanga so musangiriye kurya wenyine. Njye namaze kurya mama, ahubwo narinde kureba uko umeze, kuko bambwiye ngo bavuye ku kazi ugahitira mu buriri. Nese urarwaye? Ntabwo meze neza, ndwaye umutwe. Nkuzanira ikinini se? Oya si ngombwa urakoze, nanyweye amazi uragera aho worohe. Ko utameze neza habaye iki mama? Ko muntu usa n'uwarize? Oya ruku, baba rusohoke kandi uzimye itara. Okay mama, ariko nizere ko ukomeza gutekereza ku byo njye na Shakira twakubwiye. Urabona ari impamvu kuko twabeshyira ababyeyi bacu mama, hari icyo dupfa nabo? Mbabarira mwana wa ruku, ndakwinginze rwose mwana, umbabarire, ntuzahingutse na gato mu kanwa kawe ibyo umugwaneza yakubwiye, ubyibagirwe pe, ndetse uzanabwire Shakira ntazibeke ngo abivuge. Nukuri ndakwinginze mwana wa. Ko mana byaguhungabanyije mama, hari icyo nkinze? Hari ubizi? Oya, ariko ni ibintu biteye ubwoba ntashaka kongera kumva. Biriya ni ubusa mama, niba ruzi ibindi twavumbuye, amaraso. Ko? Gusa abantu bahize mubi. Ese ko mutaza ku meza habaye iki? Niko ruku? Ndakumva. Niko dati? Hakuumuza iminota maze mbarindiriye. Nari ndimo mbwira Rukundo ko ntameze neza. Nanjye narishye. Allo? Yewe. Ninjye kuguhamagaza telefone yanjye. Nashaka kukubwira ngo urebe televiziyo mu kanya. Kuko mu makuru ya radiyo bavuze ko uwa mugabo ucumbagira witwa Ndabage, abagizi ba nabi bamuhitanye, batoraguye umurambo. Allo? Nibishoboka we. Yaba we, nibishoboka. Ari muri bakubwiye se? Yaba we. Sinzi guhamagaye. Mama, ikintu n'icyo yakubwiye kuri telefone gihungabanyije. Data we, ni wa muturanyi wacu Ndabage, ngo abagizi ba nabi bamwishe. Ngo bamwishe we. Abo ni bande bitiranyije n'Imana bica Ndamage ko nta nabi yagiraga. Mbega ishyano we. Rekera kwijijisha papa. Rekera kwijijisha. We mbega ishyano. Rekera kwijijisha. Ubwo ni gutumvugisha utyo ruko. Ariko ibi ni biki kumana yanjye nk'umuntu wamwishe koko. Njye ndatekereza ko yishwe n'abo bari bafitanye ibibazo, bamwambuye amafaranga. Baba we. Ibi ni biki mana yanjye we. Wari uranyumvira? Mbega ishyano, mbega imvuru mbi. Icyo utazi ni iki? Cyangwa nta kintu navuga. Imana imwirugura idashira. Njye sinumupagani nawe. Sabira n'abanyanga. Yo data we, datifa we. Ariko mana we, mbega ngo ndahura n'ingorane we. Ariko dati, ubundi Ndamage ukomeje kukuriza. Kuko abantu bamwishe ni bande? Wowe ntabwo nzi ko wamukundaga bigezaho, ariko ihangane. Se umuturanyi si. Cyangwa ngwino nako. Ngwino mujyane yo tujye gufata mu mugongo umuryango we. Ariko wa mana we koko uba mu. Oya nivyo rwose. Uba mu. ngiye buri hasi ibyumva rero. Niko ishati nari nambaye ejo urayimbariza iki muri iki gicuku kuko sangwa? Nuko mu gitondo nasohoye imyenda ngo wayimase, iyo shati sinyibone, noneho nkibwira ko waba wasubiye mu kazi yambaye. None rero nunguwe no kubona atari nayo wambaye. urumva reka ibyo si by'ishati bo biretse, dore urimo urabuza umwana kwirira ubugari kandi uzi uburyo bukunda rwose. Mama ararengana rwose papa, gusa ndumva nta biryo nshaka. Munyemerere naba ngiye gukora umukoro. Ukarese ku buryo bukunaniye, ariko niba bukunaniye egendere rwose. Rekera kwiyobyimira rero gufasha. Burekeyeho.
mbwira iyo shati wayishyize. ariko si ubwo nk'ibyo ni iki nawe rwose ishati igiye gutuma tutiyumva rero. ndakumenyesha ko iriya shati ari kado nakugura kuri aniveriseri y'imyaka 20 tumaze tubana. ntabwo rero wambuza kukubaza aho iri. umva rwose Sangwa, iki reka nyine ibyo by'ishati tubireke, ahubwo nzemera nyine ngura inzoga niba ari na ngombwa, kuko ishati rwose ntabwo uzongera kuyibona pe. iki utiki papa Shaki bite ko mbona usuherewe ngo ishati ntituzongera kuyibona. dore ko iyo shati mwese ko mbona mugiye kuyirwara murayirwanira iyi shati. wavuze aho iri se? mutege amatwi mwumve rero, urumva hari umuntu ejo rwose wanyinginze ngo arayikunda cyane ninyimwihere, kandi ni umuntu nyine w'umusabirizi, urumva ndeba rero ukuntu atatanyatse amafaranga akagira cyakarira ishati yakayinyaka. warayimuhaye papa? urumva ndavuga ibi bintu birimo n'Imana nuko ndayimwemerera, murekeraho rero kuyimbaza hanyuma uzongera kubona rwose impano naguhaye. urumva ariko rero nawe baguhamagarira ijoro bingeza ubwiye uwo niwo mukoro wari ugiye gukora. ni Rukundo umpamagaye. halo Ruku, bite? ni byiza. ngaho mbwira. Shaki karame, bya bindi wabonye ku ishati shani byo ngo iki? fungura televiziyo urebe umuramanda amajya atoraguha. mana we kuki ngo umurambo wa Ndamage bamwishe se? ngo Ndamage yapfuye? Yesu we, nibyo numvise Shakira avuga, ibyo nibyo se? papa umwana wanjye yikubise hasi we. ubaye iki mwana wa Furaya? arimo arahumeka. dukora iki Sangwa? umwana wanjye niko Shakira. toruvuge mwana, toruvuge papa ugasha koko muramuhitanye. ashaka we ngaho mbwira rero tukatire nigeze mu gipangu oya ntiwakomeza umuhanda kuko ntawamenya ibyatubaho, nubwo polisi twayikoye ibyo ariko ntawamenya rwose. injira vuba mu gipangu cyawe, kiravuga igitego turagitinze nk'ibindi byose, turagitinze gusa. hanyuma rero amafaranga twibye kuri iriya sitasiyo mwenye tumara icyumweru cyose tutongeye kwiba rwose, ngomba kuruhuka muri uyu mwaka. turagakoze ubuse Ndamage ntatangiye kubora, nta n'uwaduketse uretse abana bacu. utekereza ko badukeka se? akareka cyamye se baba bafite n'iyi bayikura hese? nizere neza ko babonye ko bibeshye, ko twaberetse ko turi ababyeyi beza rwose tutanabarakarira, twabemeje buriya. ibyo rwose. hanyuma se kaje turazibikaye aho iwawe cyangwa nyajyana iwanjye? reka nyabiki ahangaha two kugumya kuyagendana, mpereza aka gakapu twayapakiyemo. cyumbaza agakapu se kandi ari wowe ugafite? mbese urashoboye ngo iki? rekeraho se kundisha umutima. si wowe ugafite se? uzi neza aka gakapu nakaguhereje, ntabwo ubyibuka? nakaguhaye ngo umfashe igihe nashaka kuvanamo ikoti icyokere cyanyishe. reka nagusize uvanamo ikoti agakapu wagateretse kuri kapo y'imodoka yawe. ambaye kumva nanjye njya kwihagarika, ngarutse duhita twinjira mu modoka, uhita uyatsa turagenda. reka turebe neza rero aha mu modoka hose rwose niwe wayabitsemo rwose. mbasha mva mubwire rero ibyo bintu ntubinzaneho, kuko njye nta mafaranga mfite, urumva ntayo nafashe, byose n'ikoti ryanjye nabiguhereje, dore nta nirira ahangaha mu modoka,
ni wowe wabitwaye. mbijyanaye Abijyanaye? ko nabigusigiye ngiye kwihagarika vuga amafaranga ari hehe ndaye. umva nkubwire rero wa muntu ntunkinishe kandi ntunzane ayo mayeri. njye ntabwo ushobora kunjyana ariya mafaranga yose angana kuriya. nta soni wabacakura rero wowe yahishe. oya ahubwo njyewe urambwira aho wayahishe kuko nayagusigiye none uri muri ijisho yambaza. ni wowe uzahari zana amafaranga tugabane vuba. zana amafaranga umva hashaka we zana amafaranga we umva nkubwire. zana amafaranga ibyo ntubinzaneho rero. ni icyo arikora uri umujura nka bundi hasha urumva uri umujura nka bundi ntabwo ndusha ubwenge urumva. nyibeye sha ntuyanjyana pe ntabwo yanjyana ni mpamvu y'Imana ntabwo yanjyana pe ntabwo wayanjyana uroya ntabwo yanjyana pe umva nkubwire nanjye ntuyanjyana amafaranga ntabwo yanjyana. zana amafaranga vuba tugabane. zana amafaranga nta muginga we. zana amafaranga tugabane. zana amafaranga urabona ko nta soni muri mu urwo ni rwo rugero muduha. ni ko ruku nta soni koko urarebera so na mugenzi we barwana ntubakire nimusiga ese mama uzi wa peke ibyabo urabizi bigeze umenya ibyo bakora muri amasaha bavuye kwiba. yewe ntabwo ngenda kubwira ngo zana amafaranga simbyumva ndahiro nawe hashaka rwose mwarwana mwitana ibisambo. ni kurugo wowe na Shakira mwari ni koko mwari muzi gahunda ko mwari mubizi ko tugomba gusangirira ahangaha uyu munsi saa sita tugahurira aha muri iyi hoteli mwarangiza isaha yo kuza ikagera ntimuze mwari muriye mu by'ukuri. mwarangiza kandi mukazimya za telefone zanyu ubwo muzi inshuro twabahamagaye ariko murekera aho kubatota muzi ko barimo bitegura mu minsi mike ikizamini cya leta barimo biga namwe mwibatuta mutyo. urakize uravuze dati kubera iki se nawe nsigaye nibaza niba ururimi rwawe utararudoze ndahi umugore we wamugize ute ko yahindutse cyane. urabona Shakira na Rukundo twari twabuze baje ngo dusangire amafunguro ariko cyane tunaganire ibyo by'ingenzi. turyoherwa ahubwo kuko mudatumiza icyo kunywa se Shakira ruku murafata iki erega ni mu museriveri arindiriye. ese ko mutavuga ubu murakoze ariko njye ntacyo mfata. nanjye nta nyota mfite nta nubwo nshonje. bishoboka mvuye kuri nayo basha ntawe gusa si igihe cyo gukora umunsi mukuru. ibi ni iki umve mbabwire mu by'ukuri ndabizi ko mwaturakariye kandi ko njye ntahashaka twakoze ibidakwiye impamvu twashatse gusangira ngo tubabwire ko kuba twararakaranyije tukagera n'aho turwana rwose bitari bikwiye kandi bidakwiye nta nubwo tuzabyongera iyi mpamvu twabateranyirije aho ngaho. rwose nabo rwose barabibonye twari twanyoye zimaze kudushiramo turicara turibaza turigaya rwose pe twarakosheje rwose abagore bacu dukunda abana bacu rwose ndabarahiriye twabyumvikanyeho biriya bintu ntabwo bizongera ntabwo bizongera mureke dusangire dusabane ariko ntibizongera rwose. icyabaje ni uko mwarwaniye amafaranga mwarangiza mwese mukanayawe. ese mwari mwibye miliyoni zingahera ariko ubwo nta soni amagambo uvuga muho ubwo ibyo uvuga ni bwoko ki ntabwo wari uhari barwana sangwa ntuzi n'icyo bapfuye hari ababihagazeho twabyumvise ubwo bafatanaga mu ijosi. wumvise nabi dati wumvise nabi rwose yego yari amafaranga. papa aho mwabereye mwaracitse umujinya urabarenga mwibagirwa ko ari ababumva dore igihe mwatubeshyeye. igihe kirageze ngo mutubwize ukuri cyangwa mubwize ukuri ba mama umwuga mukora kuko njye na Rukundo rwose ntacyo dukeneye kindi ibyo tuzi birahagije. Shakira ushatse kuvuga iki Shakira? uri umurwayi wo mu mutwe mwana wa ni ibiki uzi? papa nizere ko mutaduteranyirije ngo mutubeshye kuko imyaka yose mumaze mutubeshye irahagije. kubeshya iki se? ni mubwize ba mama ukuri mubabwire abo muri bo ahasigaye musabe imbabazi rero ko polisi bajyana. ngo polisi ngo tuvuga se iki tubwira icyo ababyeyi bacu
ariko hari ngira ngo abo bana ni abasaza hari tuvuga se hari ikibi twebwe tujya dukora twebwe niko ruko niko shaki iyo mikino murimo ni bwoko ki ayo magambo murimo muvuga mubwira ababyeyi banyu ni ibiki murimo muvuga koko njye ntabwo nkeneye ko bambwira kuko maze iminsi mfungutse amaso ibyanyu narabitahuye ndahita ibyo wowe nahashaka mubamo ndabikeka nubwo nta gihamya mfite ndabikeka pe ibyo mubamo njye noneho na Shakira dufite gihamya mama niba tubabwira ibyo bakora twe turabibabwira gusa byaba byiza bihanye bagasaba imbabazi kuko baraduhemukiye bahemukiye mwe ba mama bahemukiye umuryango badusize igisebo tuzitwa abana b'abahemu abana b'abajura abana b'abambuzi abana b'abicanyi twarivuye mu mafaranga yanduye mu maraso y'abantu musige murumva amagambo murimo muvuga hashaka haguruka twigenze kuko aba bana wagira ngo basaze ntabwo twakomeza kubumva gutya umva dadi babujwe n'amagambo uvuze urumva yababaye cyane kandi uzi neza ko nta mugore wakunzwe nta mugore wateteshejwe n'umugabo nkawe ganira nanjye ntaho mujya kuko polisi iteguye kubafata no kuba batarabatwara nuko twabasabye ngo bareke mubanze musobanurire umuryango ko ibyo babashinja ari ukuri hato mutazakomeza kubabeshya n'imbere y'urukiko mugakomeza guhakana ukuri na polisi kandi polisi sangwa shaki polisi se mwadutanze se njye na Shakira tumaze igihe tubakeye ariko noneho umunsi murwana mwabuze amafaranga mwibye mugasubiranamo mwishyize hanze nyuma polisi ivuga ko yatoraguye agakapu karimo amafaranga ndetse n'ikoti ry'umwe mu bajura murabyumva rero ko muri gushaka gutoroka mwibagiriwe amafaranga kuri kapa y'imodoka n'ikoti mukinjira imodoka mwibwira ko byose mubifite gahita bigwa mu muhanda muceceke mwabana muceceke muri abasazi cyangwa ntibona ko mwataye umutwe ko muri bo mushinja ababyeyi banyu rekeraho mama rekeraho ngaho noneho baza papa we yashati wamuhaye kuri aniveriseri ba yagiye kuyijugunya kuko yariho amaraso ya Ndamage none se nibo bamwishe wenda hari babihakana oya papa ntimubihakane kuko ubu tuvuye kuri polisi kureba ndetse n'iryo koti n'agakapu ko bisa ikoti ni iryawe harimo n'agapapuro kanditseho n'umukono wawe naho agakapu ni kamwe kanjye najyanaga ku ishuri umwaka ushize none mwemereye polisi ko mubizi ko ari ibyaso mama ababyeyi bacu ntitubanga ariko igihe kirageze ngo bafatwe kuko bahungabanya umutekano wa benshi mama wowe nturambiwe gutungwa n'iva mu bwicanyi no mu maraso y'abishe umubabaro rwose kuko twakuziga rero bose nawe murabyumva umva uroye mbega twagira kugira ngo mugire ubuzima bwiza umva rero bashaka umuvandimwe wawe bashaka bose nawe urabyumva uroye mbese kubyumva mpamvu yo gukomeza guhakana rwose abana babishyize hanze abana bacu rero namwe nyine bagore bacu nyine uko mubyumva murabyumva nyine ni mwebwe buzima bwacu nyine nimwe nyine uroye nyine ni mwebwe twitangiraga kandi nose sangwa shaki hari icyo mwabuze se nta handi twashyiraga amafaranga rekeraho papa rekeraho ni mama y'Imana nabisubiremo rekeraho papa rekeraho uko basaba imbabazi njye nta data nkigira nta na papa batise mu nkigira mfite isoni zo kwitwa abana banyu shaka twigendere dore abapolisi baraje bakora akazi kabo mwana we dati ubuse koko dukora iki tuzongera kunyura hehe none se koko ndahi kuko imyaka yose twabanye sinigeze umenya uwo uri we ukuntu kuri njye wari umugabo utagira ukwaza reka tugakomeza tukibera uko twari turi ntuzi ko byinshi byotsa amatama koko kugera nawe ujya kwiba nitwa polisi bareba kuriya
muri uyu mukino byotsa amatama wanditswe n'umubyeyi Desituru Sylvia mwumvisemo Gahamanyi mwakiniwe na Tuyishime Jean de Dieu, Dativa mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice, Hashaka yakinwe na Niyitegeka Graciane, Sangwa yakinwe na Karangwa Liliane, Shakira yakinwe na Nyirarukundo Savera, Rukundo yakinwe na Imanishimwe Samuel, Kankesha yakinwe n'uwa Maria Cecile, Ndamage yakinwe na Katarebe Jerome, naho Umugwaneza ni Mugeni Yeme. Umutoza w'abakinnyi ni Musaidizi Jean de Dieu.